Yesu kongiye kuba ikaze kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube. Tubisanzwe twagarutse mu isi yacu y'imyidagaduro. Ibyabaye ntibisanzwe. Niba uri muto, ni ubwa mbere ubyumvishe. Niba uri mukuru, ushobora kuba atari ubwa mbere. Ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu, umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane, mu masaha ya nijoro. Ufite aho wari uri, Bushara nawe afite aho yari ari, Bitere afite aho yari ari, n'abandi bantu bafite aho bari bari. Ushobora kwibaza ngo ni ibiki byabaye? Icara ufate agatebe maze nkubwire inkuru ku buryo burambuye. Icara ufate n'agakaramu ujye wandika amagambo akomeye maze uze kuyasobanuza witonze. Yesu ku itariki 24 nk'uko twabivuze z'ukwa gatanu 2024, Bushari na Bitire bitabiriye igitaramo bari bateguye i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa, maze byabaye nk'inkuru itangaje cyane ubwo cyitabiriwe n'abantu 14. Ubwo bari abakobwa nk'abangahe? Niba ari inshuti zabo n'abasore bakeya. Abafotografe bari batatu, ngira nibo bari benshi. Hanyuma harimo n'umwana umwe, uwo mwana watumye ubuzura 15. Bintera kwibaza, Bushara ufite subscribers 74.56, akagira indirimbo yitwa Kurura yakoranye na John ikagira 821, ari kumwe na Bitire ikurikirwa n'abantu 54.3 cyangwa se n'300, akagira video Nihe yagize 542.47. Ni gute uteranyije ibyo bihumbi byose? Birangira bakoze igitaramo kikitabirwa n'abantu 14 n'umwana umwe. Ibintu ntiba ntabwo bishoboka. Byaneye kwibaza, ese nirwo tumukurikira bo mu Rwanda tujye tujyayo? Niba bateguye igitaramo i Paris, dufata indege tugende nk'uko turi abakunzi ba. Iyo si yo nkuru nyirizina. Kuba bakoze igitaramo ntikitabirwe nta kibazo kirimo, ni ibisanzwe. Kuko niba bateguye igitaramo ku munsi, ni nko kujyana imyenda mu isoko ku munsi utari uw'isoko, ntabwo babona abantu bayigura rwose. Bashobora kuba baribeshye bagategura igitaramo ku munsi utari uw'igitaramo, ubwo ubutaha bazabimenye pare babanze bababwire. Sasa Bushari, ibyo byavuyeho birarangira, fata agatebe tugeze ahakomeye, ambara ekuteri neza, uzishyire mu matwi kugira ngo uzajye wumva neza. Bushari birangiye, amashusho yagaragaye, polisi ubwayo iri kumushyiraho ibyuma, isaka ibisansu. Kwageza ati njye uko nabibonye bashobora kuba haje kuzana na za nyamaswa zisigaye zifashishwa mu gusaka. Bakajya basaka bashyira mu mufuka, bashyira no mu ikofi bakijeje. Mutase Bushari, nibiki bari kumukeka? Mwe musenga, uyu munsi ni ku cyumweru ndi gukora iki kiganiro, mujye ku mavi. Turiko twazumva ngo Bushari wacu akongera agaruka ngo ugasimu, akagaruka akadukubita zira vibe, kuko hari birakomeye. Ntabwo turamenya neza niba bamurekuye, ariko niba bari kugusaka bari kugukeka. Kavuze se Bushari kuri stage yari ariho yagaragaye nk'ufite ibimogi, n'ibyo byatumye abantu bataza, byagaragaye nk'ufite ibimogi, bamusakaga iki? Yari yibye se? Ariko ko byagaragaraga mu mashusho yatangazwa ndetse n'amakuru ya cyaracara, bavuze ko bari kumukeka nk'umuntu ufite urumogi. Sinzi niba muri icyo gihugu rutemewe. Hanyuma mu bindi byagiye bigaragara ni kuko bari kumusaka, ntabwo twamenye niba bamurekuye, kandi urumva baba bakiri kumukeka. Musenge musengere Bushari, Bushari arakomerewe, ntabwo tuzi niba ari bugaruke mu gihugu. Bushari arakomerewe nyuma yuko akoze igitaramo, yishyuye, yakodesheje ahantu, bagafata indege bakagenda, tukabona amashusho ari gucaracara kuri televiziyo imwe, kuri YouTube bavuga ngo Bushari na Bitray. Inkuru yavugaga ngo Bushari na Bitray berekeje i Paris, basomye abagore babo babasezeraho, ni ibyishimo mu bana babo. Iyo nkuru koko byari ibyishimo, bari gusezera ku bagore babo cyangwa se n'abandi babasomagura. Ariko byaje kuba agahinda ubwo Bushari twamubonaga bari kumusaka. Video dore ngiyo uri kuyireba nawe. Hanyuma niyo foto mumbwire, mwe muri kureba mukabona icyo gitaramo ari cy'abantu bangahe? N'umwapukamingi wagiye kuri ziriya maison de jeune, ntabwo ajya abona bari abantu, abanyeshuri babaje ari benshi. Mwicare, umuziki wo mu Rwanda turebe n'iki kibitera gituma aba bantu bajya gukora igitaramo i Paris. Tukongera tukibaza, kuki mbonye
nta munsi n'umwe arajya gukora igitaramo yaba ipari ya mubiri ryaba hehe ngo uri kuba haruzuye habaye hatoye mbonye ejo bundi byarabaye bimura aho kizabera kuko abantu bakomeje kuba benshi ikibazo yaba ari hip hop ikibazo ni injyana ikibazo ni amasaha bagikoreyeho ikibazo ni ukucyamamaza ikibazo ni abashoramari cyangwa se abaterankunga dushakire ikibazo ahantu kiri hanyuma tumenye undi mpamvu bushare wa yabushare wadusebeje dusebeje ubundi wagakwiye kujya ugenda ugaserekera igihugu tukakuvuga neza tukajya tukwamamaza tuvuga ati ngo bushare wacu yaduserukiye tukazamura idarapo ry'igihugu ariko kubona mu maboko ya polisi ababizi mutubwire ni iki cyatumye bushare ajya muri ari amaboko ya polisi ntabwo byadushimishije bushare nanjye ndi umufana we kuba bushare nkubwiye abamukurikira ni uko nanjye mba nahageze kuba indirimbo yakunzwe cyane ari kurura yakoranye na Juno imaze imyaka ibiri igakurikirwa n'umwari yakoranye na Railways ifite 1,583 ni uko mba namukurikiye nimutubwire ni iki cyabiteye hanyuma abasenga musengera bushari turi kuyagaruka mu gihugu kandi muzajya mujya gutegura ibitaramo nabwira abahanzi mujye mwicara murebe abahanzi bakoze igitaramo aho ngaho kugira ngo cyitabirwe n'abantu benshi byagenze gute mwongere mwicare murebe ese abagikoze kigaferinga hatazagira undi muhanzi w'umunyarwanda ugipari tukumva ngo yaferinze genda ugere bushari nk'injijuke akubwire bushari niki cyatumye igitaramo cyawe giferinga yicara akubwire maze umenye ubaza gutegura tere ubanza gutegura tere mbere yo kujya ahantu kuba ingabo zijya ahantu bakabanza kubabwira ngo barwane ahangaha intambara yabera ahangaha umwaka uyu n'uyu bafite umunyamateka byagenze gutya bahungiye ahangaha icyabafashije gutsinda ahantu ni iki mubikore gutyo hanyuma yese dukomeze dushyigikire abahanzi bacu niba hari umuntu wawe uri i Paris jya umubwira ati ngo ubushari dufite umuntu wacu ku gasima nyarukira ku gasima ugende urebe ibiri kuhabera ku gasima ni ahantu hose muri gukorera utwo tuntu bushari yabahaye indirimbo nyinshi mukwaha imaze imyaka ibiri nayo ifite 1,422 bitireyi ntabwo namwibagiwe nihe izi zose manzizi maze kurebwa n'ibihumbi 5,456 mu myaka ine akagira nicyo gituma maze kurebwa n'ibihumbi 375 bose ntacyo bataba bakoze ariko ni gute ufata ibi bihumbi byose ukabiteranya bikabyara abantu 14 we ntabwo byumvikana hanyuma inkuru niyo ngiyo nuko byagenze bushari mukomeze mu musengere turi ko yagaruka amahoro polisi yamusatse imukekaho urumogi ndetse n'ibindi byinshi bamukubisaho ibyuma tubabase bushari ananaravanye igitaramo kigitabirwa n'abantu bagera muri 14 n'umwana umwe n'abafotografi bagera muri 3 abafotografi bari 2 nabonaga bafite kamera ndetse n'umwe ufite telefone akaba yari kuri stage we na bushari n'ubundi yarageze ngo biriya bintu ntiyaba ari interview ntabwo bijya bigenda kuriya yese dushyigikire abahanzi bacu niba nari nkiri kubivuga niba hari umuntu wawe uri pari mubwire ati ngo ku gasima yaje genda kumva ku gasima mubwire ati wari umuntu wacu w'umunyarwanda mugende mumushyigikire aba diaspora mukomeze mushyigikirane abantu bari hanze y'u Rwanda mushyigikirane hanyuma turebe ko uruganda rwacu rw'umuziki nyarwanda rwakomeza kuzamuka rugatera imbere dukomeza gushimira mbonye abikora neza mbonye rwose kiriya kintu cyaradushimishije cyo kumva ngo bimuye ahantu kuko habaye hato za arena zo mu Rwanda zo warazirangije reka tuguhe n'amahoro nayo turebe mbonye bayiga kuri stade amahoro turebe ko yuzuza yese hanyuma mwakoze cyane kabisa ariko mukomeze mushyigikire bushari mukomeze mu musengere mujye ku mavi turi ko yagaruka mu Rwanda amahoro mukomeze mukunda n'ibihangano byabo ntimuzajye murobanura ngo ni abaraperi ngo ni abakoreye injyana oya injyana ni injyana na buriya umuziki nicyo kintu cya mbere gikunzwe cyane umuziki bacurangiraga inka igatanga umukamo urinde uko utawumva ngo agahinda gashire ngo ibiki byose ni ukuvuga ngo umuziki ukuntu uteye ukora n'amarangamutima niyo nshobora kuba mfite ikibazo ni nk'urugero tubaze nk'umukobwa yankatiye hava umukobwa niba yankatiye kagenda nshaka akaririmbo gahuye n'iyo sitori yambayeho ninyumva nisanishe nayo ntangire kumva ko nanjye ndi guhumurizwa n'indirimbo
bamwe muziki ukorana n'amaranga mutima. Nta muntu ndabona ku isi udakunda indirimbo, udakunda ya gospel, akunda iy'abahanzi basazwe cyangwa se agakunda n'izindi n'amapiano yaraje. Haje indirimbo nyinshi, imiziki z'ubwoko bwose. Buri muntu wese nta muntu afite umuziki akunda. Dukomeze dukunde umuziki, tuwushyigikire. Umuziki ku muhanzi bisaba ngo munatere inkunga. Umuziki ni amafaranga. Cyo gusanga bushari icyo cyabayeho n'ikibazo cy'amafaranga yabaye makeya, bagakodesha sari idakurikira itafite abantu benshi. Dushore mu muziki, dukurikira abantu maze tunabamenye nk'amafaranga. Niba ukunze umuntu utura, buri gihe urakunda kubivuga, ukavuga ngo muture. Muture kabisa. Wakoze cyane, mukomeze mukurikire Eri Pro Entertainment. Ngewe ndi Eri Pro Medit. Dukomeze tubane maze mukomeze mbagezeho amakuru ari gucaracara hanze ahangaha mu isi y'imyidagaduro. Nta gukora urushinge niba utarakora subscribe. Umusanzu urenze kuba wakurikira iki kiganiro, tugusaba no gukora subscribe maze niba wabikunze ubisangize abandi, ndetse unaduhe ibitekerezo by'uburyo wabikora, by'uburyo se n'ibindi. Mujye muduha n'amakuru. Nimero yanjye 0728 2408 08. Niba ubonye inkuru iri gucaracara giti yumvita, naje na ipininga hasi izaba iriho. Mu gihe ubonye inkuru iri gucaracara giti yumvita, umbere umwambasaderi mwiza. Ciao, turi kumwe naho ubutaha. Mwakoze cyane.